maze rero nababwiye yuko ntago turatangira, abaje nonaha nimugire ikibazo, ubu nibwo tugiye gutangira. Uyu muntu mwabonye arimo benshi muri mwe, udatereteka cyangwa utereteka, ugerageza cyangwa utagerageza, ariko uyu si we jewe cyana cyiza we, wabibwira ibindi bikaba ibyabo. Murakoze cyane, nitwa Nira Miriam, ariko nkaba icyana cyiza cyane. Sindi mwiza, ariko nicyo gihungu n'igikitananga cyiza, ariko hari amakuru ndagifitiye. Numvise ngo hajye umwana wanyara ku buriri. Nifyiniraga byatewe n'ubu burimi, sorry. Hama nishimiye kubana namwe, ndi umunyarwandakazi cyane w'umurundikazi, nabakunze namwe mu nkundi. Yes. Ngiye kubabwira poeme yanjye yitwa Uyu niwe jewe. Navuka imisozi mahindu, nkura imihanda manyanga, narutse burumbu mbaho gihombya, nitwara busare ntera butindi banyitwa ishinzi. Vuga ibyuzi sindi umushenzi, ndi gitambo cy'indoto zanje. Uyu niwe jewe, uyu niwe jewe. Ndi icyanya kisanze ku isi ishuri itazwi, kitazi ibyaco kijya iby'abandi, kitazi abantu gikunda ibintu, kitino bisura cyabaza inoti. Vuga ibyuzi wa ntunzi, ndi n'umurozi niba utabizi. Uyu niwe jewe. Nteye rujijo hose usangayo, nitwara buzimu no muzozi guterayo. Gahunda niyo kubagusha ntetse amaso, mpagaritse ibere nkashibura itaye, ukora mu yawe ntaguhasi. Ninjira imihanda naje shonje, biragoye kuyajyana nakubonye. Iyo dusangiye ndagusahura, nkora twishike usanga akanyanga, ndiko ninwera bibaba nitereka inyango nirinde kubatinya. Abavyeyi banyibarutse barantinya, mbati musozi mvyuki yarubika, ngisaka itabika naraparika, bwa bwiza ncuruza bugahomba. Iyinki zikavuka nico kizingo mu bukode, nkajya nzana ibisaza kabyitwa batonto. Oya se winyitwa ingare, vuga ibyuzi nabitewe na bwa butindi. Uyu jiwe niwe njewe. Iyo mvuka buri gitondo cyakitaje kibondo ngo mawe urajya he, ntingiye gucuruza isambu ya sonda ibasiranganye mubona amahwemo. Ubwo nyine abafunda abayedi, abamotara, abashoferi nkataka, bagakora mu yabo bakanyishura, ubwamusi bukabubwo. Wivuga ibyo utazi wa ntunzi, ibi nabitewe na bwa butindi. Uyu niwe jewe. Sindi ngomba nubwo abanje nabagize impfubyi, abakeba ni nk'umusenyi wo ku mazi. Ahari kashi ndahiziri kukabeshira shaitwani, nabaye kimomo hose baranzi. Uzanye pesa niyo twasasa no mu byatsi, ubutunzi sindonka nimba ari nyatsi sinzi. Vuga ibyuzi wa ntunzi, ndi cyanya cy'Imana ikora mu muntu. Uyu niwe jewe, uyu niwe jewe. Urinde ukomeza kungora ngo ndeke imihanda, ese ndetse gusangira umugabo nawe. Urampubuso kuri ubwo bwambuhinge, nindeka gusangira umugabo nawe. Urampa icumbi nta kunsaba ubukode, ese ndetse gusangira umugabo nawe. Urampa akazi ka leta ntize, nindeka gusangira umugabo nawe. Ndabuwande. Urinde ukomeza kungora ngo ndeke kwihiringa imihanda, ese nimbireka ku bwawe. Urashakana n'izi mpinja zirindwi ntaze base, no, nimbireka ku bwawe, nimbireka ku bwawe ndabuwande. Urinde ukomeza kumpata ngo ndeke kwihiringa imihanda, nimbireka ku bwawe. Nimbireka uramvura ibigwara 8 byamunze naburiye ba muganga, nimbireka ndabuwande. Vuga ibyuzi wa ntunzi, ibi nabitewe namwe. Uyu niwe jewe, uyu niwe jewe. Ibi nabitewe na bwa butindi, nkoresha bufuni na buhoro, ngo ndi umukobwa naho nzagera abanyi mu burenganzira. Twa turimo twose two mu rugo ntadukora ku nkoni, kwirenza isuka mu funzo, inguti yazintega ku kirenge. Banyitwa kagorofani, gakotora nandi meshi, gahungu yiga kaminuza, yagaruka gahabwa 8. Gukora nka mashine byaranze, mfata imihanda ntazi ndagenda, nayinyakira buzanga. Oya se wenyitwa ishohe, vuga ibyuzi nabitewe na bwa butindi. Uyu niwe jewe, uyu niwe jewe. Mugahinda nabonye benshi bandirimbira, mugahinda nabonye benshi banyiyegereza. Aba bose bigira bakundengera, uko buca bagenda bampinduka, kandi bigira bakundinda. Banyaka ubukobwa narukanye, hajya umukobwa nakarago kabaraye. Vuga ibyuzi mwaratubeshe. Uyu niwe jewe. Nagiye imihanda ntazinyakira ubuzanga, nisanga kwisheta aho basheta amagara, ngo bikunde babona amagana. None bigwara amagana, biramunze nabuze ubu byamagana.
vuga ibyuzi mwaratubeshe ibi nabitewe namwe uyu niwe jewe Mana nyir'ingabo uzarengera bajya baziranenge naho bazige baminuze naje ubuzima buranze nisize arahera numva nacuruza boutique idahomba nyuma umubiri waranandeba biranzonga ndanuka ngenda uko ngwara ndashira numva baranyinuba ntibamara ku ndaro ntega ibizongo bigeze ku mfiro ubwo nyine nkadendekanya muri abo Fiti kimara kubwo nzabwira babana byibura muzabaye no ku ndato za ndoto zanje nuko zagenze gisare nuko nabaye uyu niwe jewe ibyisi byose byancanze ubuzima bw'iyisi buranze amagara sesetse nibayora uwigize agatarotaro barayoza nari umukobwa wigize ishinzi cyane naratukana nkasuzugura cyane narari mahanga nkirirwa i Rwanda ninjiza kurusha abaminuje none ibigwara byarirunze ngibyo ibibyimba n'ibinuka ngutwo dukoko naroroye numva ku isi nacyamangara ariko byose biramara maje uyu niwe njyewe ndarira ngo mbaye uwande nushaka kabiri uzabira icuya nurera amaboko uzapfurungiye yego ubuzima ku isi buragoye kuba ku isi n'ugwana urugamba uzafate n'isuku ujye guhinga kuruta gutibanga ngo n'uburaya twima amaso ibyavunye abandi twige gukoresha amaboko yacu iyi si narayirukanse bikwiye nayipanye bikwiye bayobozi mwongera ubuzi wacu abagikura bazakora ntibakora kogwe kuko bimviremo guhunahuna uburaya ni ingwara idakira niyo yishisiga impfubyi n'izina ribi risharira ku mutima ndihana bitagikunze ubwanje bwarangiye kuba nabyenda umubyeyi gito kuba mbonye ndi urugero rubi inzozi zanjye nuko zigenze gisare muzavuga uko nagiye gisare nuko nabaye amashyi menshi cyane ubusizi ni ikintu kindi uyu mwana w'umukobwa Niyera Miriam tumuha amashyi menshi cyane yahisemo kwambara ishusho y'ikirara ari imfura yahisemo kwambara ishusho y'uburaya atigeze ariko umuhanzi ahanga kubera impamvu eshatu ndavuga imwe muri yo hari ubwo umuhanzi ava mu murongo kugira ngo asubize abantu benshi mu murongo niba bikoze amashyi yongere kumva nababwiye ko tutari twatangira nanezerewe no kubona abakobwa beza muri iyi nzu najyaga numva abo duhurira ku muhanda batagira aho bagira ngo bicare ariko nasanze bose bateranira amashyi meza ku bakobwa beza baje ndabivuze witwa Nana nyicira akajisho anyibutsa ko namuhimbiye Mazi ya Nyanja ntimubwire iki Mazi ya Nyanja muneza utatse umutima wanjye wineza isa n'umuyange sana isumbiye amaraso soka isumbiye umusozi simbisi nitarushye isigo rukundo rwanje mu nkurubori rwanyinjira rukanzonga sinakangura kwikura ngo rukanga rukwigunga mukombwa gihumbi nkajye ntagira n'urubereri ntazi ubu nkijye ariko nzaguhakirwa ntago ndi buvuge menshi ndasaba kugira ngo mu cyubahiro cy'Imana tuzamura amaboko niba wifuza yuko buri muntu uri hano kimukwira icyubahiro namwe kibakwire maze kandi ntago ndi mirasano y'abatitigera abagabo ngaho icyubahiro cy'Imana mwese kibakwire muraho neza njye nitwa Gadi Muheto imirasano y'abatigera abagabo muto utari gito iki gitaramo cyabaye uyu munsi cyari kuzaba kwa gatandatu w'ikindi ariko biza guhinduka nari nateganyije ko abantu bose bazaza ngomba kubaha icyubahiro mbagomba
kurumva niba barabatumiye ku wa gatandatu w'ikindi bigapfa ubu mukaza, ni urukundo mudukunda, natwe tubagomba icyubahiro rwose kibakwire. Iki gisigo rero ngiye kubaha cyitwa kibakwire. Mu ndimi z'amahanga hari akantu babanzaho ngo NP, uriyumvira narasohoka. Ngaho mumbabarire twubaha Imana mugenga wa byose, tuyihe icyubahiro, natwe ubwacu nk'abantu kidukwire, abagabo tujya abagore n'abagore bakiduhe. Erega bakitugomba bakidukwize kidukwire, n'abari hirya kibakwire. Madederi w'icyubahiro kigukwire. Kibakwire nge muzi mu kanisa, ni umurokore muzima, ni mwiza bitavugwa. Aririmba nka Rusufero, acuranga nka Symphony, ahorana uturimbo tw'agakiza nk'utwa James na Daniel. Utwara turimba nka Simbuka, mamo ya Mungu nkakizwa, nkumva ninduye no kubatizwa, nkaba nareka n'agacupa. Dusibe ko mukundira gukizwa, ndanamureba nkumva ubushagari, nakwirari itsindwe n'iryanyobora. Gusa nicyo kigero cy'uko Imana izi kurema, biguru n'ibitesi munda zeri nyuma duze, muri make arabengerana. Ako akambengukwa we, namusama nk'amagara na saduze nazimukumva ko bavuga. Ndamureba nkumva najya muri Amerika na visa, nkakora amadolari nkajya mwohereza. Niyo navunika gusa nzi ko nzatahamukwa, nkamutamago nkamurongora. Ibihiye biga n'abafite inkwisha, ko rwanjye ari rumwe se shahu, rwera ruracana, rwakonja rukaryama, ubwo urumva yanyiteza. Gusa icyo mukundira nabwira, ni imfura zikuganira. Mukundira ubuntu n'icyubahiro azi gutanga, agitanga kugishaka cyane ukihesha. Iyo uzi kugikoresha nakabuza arakigukwiza, kandi iyo wagishegeye naziguhakana. Ni imfura zikugabana. Mu turimo turugo nasigana, akorana umwete nk'usigana. Waba unaniwe wakiryamira ibindi akabyikorera, nawe ukabyuka yiryamira ibisigaye ukabyisoreza. Agira icyubahiro cyabakwira, mba mbaroga niyo utari wamubanjura, nabura icyo akuzimanira, mugongo mugari mekera impanga, ntiwagira icyaka turiye ikiyaga. Nabo kibakwire cyangwa kibamburwe. Kibakwire bakidukwiza. Kibakwire nge muzi mu nzira, cyane uwo mwiza nsura mu nzozi. Agenda byiza yisekera, agira agashinya keza gakumbuza umwijima. Burya yakunyuzeho yitambukira, abaguhaye indi mpamvu yo guhindukira. Gusa urahindukira ukiyumirwa, kuko yiyambarira ya makanzu meza Satani ataratangira umwuga udoda. Gusa burya ijisho rari ntabwo riburaho ripfumurira. Burya kabaye icwende nikoga ntakirusha isivuri hoze gutwika. Agira amayeri menshi arenza y'abakamashaka inyama mu somo ryo kwiyorobeka, yabatiza urupfu rugakizwa. Nabo se kibakwire cyangwa kibamburwe? Kibakwire. Kibakwire bakidukwiza. Kibakwire nge muzi mu kabari kibero cyuje amaribora, abahandwa n'umubiri babobeza w'amabyeri, kigenda juru nijoro yagenda atera imbabazi. Asohoka yiyambariye injambi igana agakandara, yakwinjira ibara bose bagahindukira. Umwana umusaza azi icyubahiro abagomba apfa kuburagura karikeri hamu gakanda akanyenyeri. Maze ako kenda ncabure, bucya kabaye rumbi uwo bashinja kubarumbira, niba ture niho abyukira. Icyo kigatuma munenga, gusa niba icyubahiro atanga kimutunga ndamushima. Erega no ku bwa kera umwami yagiraga abamukeza icyubahiro bakakimukwiza, kanswe bakimwishyurira. N'ubundi twese nitwakora mu birusha. Nabo se kibakwire cyangwa kibamburwe? Kibakwire. Kibakwire bakidukwize. Kibakwire nge mubona mu mayunda ahinduranya amabara, nkibaza yakura, nkashoberwa ijisho rya mukuru utirya mbutira mwerera, mu gihe rungano bayicariye ikabarumbira. Mbega agashinga nshimye, iyo mpano zuba iyo nza kuyivukana, nari gushima Imana icyubahiro nkakikwiza. Rwose yari kubimaye inka nkazimenyera abayiragira, kuko bamwe barironda bakibagirwa kuyigiha, abibuka bakagitanga. Rwose nanjye mbahaye icyubahiro. Namwe kibakwire rwose. Kibakwire nge twahuriye mu miduha, nijigije urabibona, batatu nkange yababyara, gusa tereka inzara nk'utarigeze ibyara. Numvise anyita bro kandi mbona nkana mama, ubwo ndavuga ni karame mukecuru. Mukecuru ni nyogokuru wa nyokwe mwana haramu. Nkashanga sibwo nkomye yombi nkasaba imbabazi nzira ijambo mukecuru ry'icyubahiro. Nabo se kibakwire cyangwa kibamburwe? Kibakwire. Kibakwire bakidukwize. Kibakwire yirirwa mu biragatahira mu birori, kukazafasha wese umusabye nta mushi. Icyo kikamutera kuzamurwa mu ntera kubw'icyubahiro abamuyobora. Mu cyaro afite akana arakora ngo kabeho, ibindi akabyumva nk'unkuru. Ubundi mu bisanzwe nta mwana urera undi icyubahiro kimukwire, kuko afite icyo arasanira. Nabo kibakwire cyangwa kibamburwe? Nge kibakwire ndakizi. Bamwe bacyamamarizaho, abandi bakakinyuraho. Ako wakima nkagishyira iwanjye nkajya nyatsa uko bukeye. Ndakizi icyo giteleviziyo kinini kiba mu mihanda ya Kigali cyabuze iwacu mbuga ngari. Namwe kibakwire. Ako nge kibakwire ndakizi.
bamwe bakinyuraho bakarangara abandi bakagisoma. Njye rwose ndahazi Remera kiri cyo cyapa cya Mitsingi kirangira inzira ijya ku Murindi, namwe kibakwire. Ako gitera ishaba we, kera nari nzi ko kiza ukuze ngo burya umuntu arakivukana, cyaba gito cyangwa kinini kibura abo kikurura bakagukunda, byanarimba bakagusohokana. Yemwe igikundiro si ikintu namwe kibakwire. Nubwo mu nda ari kure cyo ntikibakure, n'inyuma kiragaragara ukabibona. Gifite arakigendera, gitunzwe n'abavuga rikijyana, gusa gitunze abakibungabunga. Yemwe igitinyiro si ikintu namwe kibakwire. Maze rero kibakwire mwana wa mama, urabe wumva iyo nzira ugannye ujya niyobora, honokera ababyeyi bahesha icyubahiro, nabo kibakwire nikibakure. Kandi namwe abumviranye njye ndabasezeye, nigire aho gitetse hacyaha neza. Kandi ngo burya ba nyiri matwi mabi uvuga rimwe bakumva kabiri. Ibyo navuze nibisaba bikiriza birumvikana. Ubwo nyine uwimviranye ntituri kumwe yarararutse. Ariko namwe simbacira iteka, icyubahiro kibakwire. maze kandi niba wegeranye n'uwo ucyifuzaho, muramutse umubwira kiguhe mu izina rya Yesu. Kibakwire nyabuna. Icyubahiro cy'Imana se ntawe ugishaka? Gitanga igikundiro kuri wa buri kantu ngo kigatanga igikuriro. Icyubahiro cy'Imana nyabuna kibakwire. Ndanezerewe cyane mu mutima. Abakiza nababwiye ko abageze aha ngaha mbere yanyu gato nibwo tugitangira, ntago turatangira. Ndashimira abitabiriye mu mazina yanyu mwese ntarondora ngo mveyo, ariko ntago nabura gushimira manager Muyoboke Alex. Tumuha amashyi ndababwira impamvu. Ntago muzi mu busizi jyewe ntarabukora, ariko ubwo ntangiye kubukora ubundi nanyereye gato aba yaramanaginze. Kandi nabyo ntago ari ukunyerera njya habi, ahubwo nuko numwe mu bantu bambonyemo ubushobozi bwo kuvuga ngo bino bintu bikoze bishobora kuza bigakompeta n'umuziki. Namutumiye ataza niwe kubunda kumbwira ngo yamvunira umuheta, ari kumenya nkuze nanjye nari bushake. None nezerewe ko ari aha ngaha. Ikindi ndasaba umubyeyi dawe Kanyandekwe azi imbere gato hano ngira icyo mwibariza. Mumuha amashyi cyane ndababwira impamvu. Hari abibaza rero, hari abibaza ngo ikinyarwanda Rumaga avuga agikura he? Ese tureka aho agikura akiganira nande? Dore buryo yo nashoboye ngano uyu nguyu. Ni umubyeyi uzi ikinyarwanda, uzi amateka ahagije ku buryo iyo ngize ibinyisoba ni umwe mu bantu nshobora gusobanuza, ariko ntibibe sinze no kwigorora. Nawe hari igihe kigera akambwira ngo harya mutwo naguhaye nta twaba ukizigamye. Rero nagira ngo tumushimire, yaje avuye iheru, yaturutse kure, ariko arambwira ngo igitaramo cyawe ntago naza kugisiba.